Kanibwira abajeni banjye, abantu banjye birirwa babaza abandi niba ngo bari mu rukundo. Urukundo ni iki? Urukundo rero buriya ni irindagira ry'ubwonko rifatanya n'umutima. Umutima ukakoshya ngo ugenda ukunda akana k'abandi, kandi urukundo ntarubaho, ni scam papa. Uzabyumva neza igihe uzaba mu nzu cyangwa se mu nda yawe nta kintu kirimo. Buriya niwumva ufite n'akantu k'amarangamutima, agasantima k'urukundo ufitiye undi muntu, jya umenya ko ufite ubuzima bwiza, ubuzima bwawe bumeze neza, mu nda no mu rugo hari ikiryo papa. Igihe uzaba ushonje, nta kiryo ufite mu nda no mu nda, ntabwo uzigera ukundana, kuko umukunzi wawe azakubwira ngo aze kugusura, umubwire ko udahari kubera ko ushonje papa. Icyo gihe uzahita wumva ko scam ibaho, urukundo ari scam, nta rukundo rubaho, nta rukundo rubaho papa. Zibukira ibyo bintu nta birimo. Gusa icyo mbabwira, abakundana, mutanyumva nabi, mutantera amabuye, ya gahunda ya nzababwira paka nyagwana umuhungu wanyu nkorera follow, tujye dukomeza tubane. Ciao ciao, ndabakunda, yamani.